turagushimye Mana kuri uyu mwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuganire ijambo ryawe, twungurane ubwenge kandi twungurane ubumenyi, twubake ubugingo bwacu muri uru rugendo rujya mu ijuru. Minota tugiye kumara turagusaba kugira ngo bane natwe, mwuka wera w'Imana abe muri twe, tuyobore, tuvuge tuyobowe na mwuka wera. Dukora byose muri aka kanya tubikore tuyobowe na mwuka wera. Turagushimye kandi tuguha icyubahiro ko uri Imana nziza ijya yemera kubana natwe mu bihe byose. Icyubahiro ni icyawe none kugeza iteka ryose. Izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Isa shimwe, ndabakiriye, nakiriye umukozi w'Imana Apotre Intumwa Intumwa James James, karere k'ibiyaga bigari ndetse no ku isi no hose. ku isi hose. Turakwakiriye kandi tuguhaye ikaze. Manura. Twakiriye umukozi w'Imana Nabi. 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 Ikaze kandi ugubwe neza. Imana yemeje kuguha umugisha. Twakiriye n'abantu badukurikiye cyangwa se bazakurikira iki kiganiro cyangwa se iki gitaramo, abo tubahaye ikaze kugira ngo bumve ikaze kandi Yesu abagirire neza. Mwuka wera w'Imana yatuyoboye ku ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho, riboneka mu gitabo cya Yesaya ibice 53. Turaza kwakira umukozi w'Imana intumwa kazina kari kumfasha. Gafite uburemere. Ubundi Bibiliya ntiyajyaga yita abantu abakozi b'Imana, yajyaga ibita abantu b'Imana. Bayeri ejo bundi niko nabuze ni ku kwa kangahe hayo ku wa gatatu nabuze mbwira abantu ni kubabwira ko abantu barimo kwishimishwa cyane no kuba abakozi b'Imana, ntibishimishwe no kuba abantu b'Imana. Kandi igihe cyose uzaba umukozi uzoshaka ibihembo nk'iby'umukozi, ariko igihe wabaye umwana uzahabwa umurage wo mu rugo. Ara kandi batambizemo ejo bundi cy'umweru iwacu abantu ntibumva, abantu bagize shida zo kutumva ijambo rivuzwe, kuko ngo Yesu ntiyahamagaye abantu kugira ngo bakore abaye imirimo, ntiyaje kubaha ishusho ngo yaje kugira ngo babe, yaraje ngo ture mutubike abana bawe bana bakozi. Ese umukozi ni ukora iki? Umukozi ni ukora utegereje ibihembo ariko adategereje umurage. Umukozi w'iwawe mu rugo ndi wozo umuraga umuntu azaraga umwana we. Noneho bisanishe n'ibiza bibera mu nsengero, wereka mu nsengero ibyo abantu bitwa iki gihe n'ibyo abantu bishimiye kwitwa. Abantu bishimiye kwitwa abakozi b'Imana. Uraho neza mukozi w'Imana, nawe ukumva nyine ni nka kwa kundi bageze basuhuza abafarisayo ngo bakundaga kuja ahantu hari abantu benshi ngo kugira ngo abantu babaramutse. Nibyo birimo biraba muri iki gihe kandi bishimishwa cyane nuko twitwa abakozi b'Imana. Ariko icyo kwishimira kiruta ibindi nuko nawe nsobanura ntureba ikibazo abantu bafite muri iki gihe, barimo baratubwira ngo niduhabwe nidutange kugira ngo duhabwe. Umwana wanje ntakeneye kugira icyo ampereza kugira ngo muhereze umugisha ibyo mfite, ariko undi waza kugira icyo amponga kugira ngo nkunde muhe ibyo mfite si umwana wanje, kuko umwana wanje ibyo mfite n'ibyo. Ni ukuvuga ngo utanga usaba icyo ngicyo ni ikiguzi kandi umwana ntaza atanga ikiguzi ngo arabe, kuko umurage wose ibyo isi atunze byose n'iby'umwana. Ariko kubera tutari abakozi tutari abana b'Imana tugira abakozi, bari mu kutubwira ngo tanga ngo ubone iki? Ya rero bavuze ngo nubwo umuntu adopta umwana akamwita n'amazina ye akamwandikisha no muri leta n'undi bapenya amaraso saye, niyo mpamvu tutari abana babaye adopta. Dufitanye isano na Yesu y'amaraso. Isano ryacu na Yesu ni amaraso. Twari tukwahuye igitaramo. Reka dusome ijambo ry'Imana. Dusome ijambo ry'Imana.
Isaya 53. Bibiliya iratubwiye ngo ese iyo uhereye ku murongo 52 ku murongo wa 13 52 ku murongo wa 13 13 n'amahoro mutwa amagambo uravuga ngo bahanura urupfu rw'umugaragu w'Uwiteka uwo ninde Yesu Kristo dore byahereye wari ubwiye guhera kuri 53:8 ya mbere ariko birahera haruguru wumva amakuru ari aho haruguru ubone kugera kuri 53 13:52 haravuga ngo dore umugaragu wanjye azakora iby'ubwenge asumba abandi azashyirwa hejuru akomere cyane nk'uko benshi bamutangariraga kuko muha mu maso he hononekaye ntihase naho umuntu n'ishusho ye hononekaye ntise n'iy'abana b'abantu kubera iyihe mpamvu kubera kononekara agira atakaza ishusho uko niko azaminjagira amahanga menshi abami bazumirwa imbere ye kuko bazabona icyo batabwiwe n'icyo batumvise bazakimenya noneho gukagera ku murongo wa mbere wa 53 ariko haruguru gaho ngaho nta kuri iyo telefone ndebe ijambo ry'imana iri ijambo ry'imana mama kuri iyo telefone yanjye ushatse kumenya ubone aho ngaho ubona isura y'ibizobimeze ndebe uko ijambo ry'imana ryahasobanuye neza ko ryari risobanura uyu wamubonye yamubonye mu rupfu ariko ngo amare kumubona mu rupfu aravuga ati isura yiwe yari yangiritse yamubonye keri we yambaye rya kamba ry'amahwa amaraso yamanutse mu maso yambaye ikamba ry'amahwa amubona afite isura yononekaye isaye mirongo itanu na kabiri 13 umurongo wa 13 Uhoraho aravuze ati umugaragu wanjye azagira ishya n'ihirwe azashyirwa hejuru akuzwe ahabwa icyubahiro gikomeye abantu benshi baramubonye barakangarana barikanga isura ye yari yarangiritse yari yarangiritse atagisa n'abantu baramubonye barikanga bagira ubwoba bwinshi kubera ko ntiyari umuntu wo kwifuzwa kureba bakanzwe n'uburyo asa kuko yari yaratakaje isura ye yari yangiritse isura ye yari yangiritse hajya yandirimo ni iyi niyo yadufashe hariya hari ukuntu n'umutaka yashinze aguye ku bwanjye uha umugisha abagaragu b'imana bene na chance ndetse na james na daniel imana ibaha umugisha 53 yesu kirisitu w'i nazareti ninde wizeye ibyo twumvishe kandi ukuboko k'uwiteka kwahishuriwe ndi kuko yakuriye imbere ye nk'ikijegijegi nk'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro ibyo rero amakuru yari afite iki ishusho nziza cyangwa igikundiro yari gutyo mu yandi magambo nta kintu na kimwe yari yibitseho cyokurura abantu kugira ngo bamusange yarasuzugurwaga akangwa n'abantu yari umunyamibabaro wamenyereye intimba yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso natwe ntitwumwubahe 4 ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho
tangiye kugera muri cya kindi watubwiye si kwa kuri nawe zimbabwe ibi ngibi uvuye gusoma ibi uvuye gusoma noneho kugira ngo bigende neza ugeze usomye rimwe kabiri gatatu reka heraho narangiza wa musoma kane gatanu gatandatu ibi ngibi uvuye gusoma birimo ibintu bibiri aho hariya Yesaya yaramweretswe abona isura yari afite ku mbere yangiri donke we yamubonye yakubiswe kwa kubitwa kose amubona ikamba ry'amahwa afite isura abantu batoreba kuko ngo isura ye yari yarangiritse cyane yari mu maso hari hononekaye yamubonanye rya kamba ry'amahwa keri we yamubonye yambaye ikamba ry'amahwa ngo arangize yongera kumubona hano ari hagati y'abantu yamubonye ari hagati y'abantu ameze gute hagati y'abantu ni ibingibi rero tuvuye gusoma nta kintu na kimwe yari afite yari afite ishusho nziza nta gikundiro gikundiro yarasuzugurwaga yambaga n'amwiza yari afite yari umunyamibabaro wamenyereye intimba niyo sura yamubonanye hagati y'abantu ngo donke ni nk'uwamurebaga abantu barimo baramureba akabona abantu baramusuzugura ari hagati y'abantu ariko yamubonye ari mu bantu akabona abantu nta gaciro mu akabona nta gikundiro afite uzumenya ko udafite igikundiro iyo wageze hagati y'abantu ukabona ntukunditse nyine mbese Yesu ntiyari akumvise Yesaya yamubonye ari ku musozi yamweretswe mu bantu ariko amubona mu bantu ari nta gikundiro afite mbese yamweretswe mu gikundiro gike amubona asuzuguye uzumuntu usuzuguritse amubona ngo ari umunyagasuzuguye yesa yari itandukanye n'iyatuzi ntacyo ntangaza ngewe ngo abantu bima amaso abantu bima amaso umuntu ni nko gusanga umuntu uri yariya ntushake kumureba ukamubima amaso uwamubwira ikintu kwizera akamubwira ikintu nkamubima amaso niko yari ameze kandi twamwimaga amaso yamubonye abantu bari kumwima amaso ari kubabwira ko yaje kubacungura ariko abantu bamwima amaso yewe ni mwebwe naje gupfira urumva noneho hano yari ageze rero ku murongo wa kane ni ukuri intimba azubahwa azakuzwa icyo naza nkenera ngo tukigarukeho ariko turakigarukaho nyuma naza nkenera ngo tukigarukeho nituje kugera mucyo y'expectingaga kuzabona si byo uzi impamvu utakibaje nange kubakara ni ukuntu kuri we muri mirongo itanu na kabiri yamweretswe mu cyubahiro yashyizwe hejuru urumva donke yatangajwe n'ukuntu wa muntu utari ufite isura yo kwifuzwa wononeka mu maso yashyizwe hejuru niho yatangiriye yatangajwe no kubona wa muntu utari ufite isura ngo ariko abona abantu bamutangariye ni igitangaza kuko nicyo cyabayeho uhereye ku murongo wa cumi na gatatu yavuze ngo dore umugaragu wanjye azakora iby'ubwenge asumba abandi azashyirwa hejuru akomere cyane nk'uko benshi bamutangariraga nk'uko mu maso ye hari hononeka uwo muntu wari ufite kononekara ko mu maso ishusho y'umwana yatakaye yafite mu maso hononekaye ariko we ngo amubone abona ni umunyacubahiro reka tubanze tumanuke ku murongo wa kane ku murongo wa kane nicyo nahoze nita ngewe Yesaya yamubonye ari mu kazi iriya ni isura yari afite mu bantu mu murimo wamuzanye ariko yongeye kumubona afite icyo arimo gukora ngo yamubonye arimo kwishyiraho intimba zacu ni ukuri intimba zacu nizo yishyize imibabaro yacu niyo yikoreye ariko twebweho twamutekereje ko wakubiswe n'imana agacumitwa nayo agahetamishwa n'imibabaro yacu nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we kandi imibyimba ye niyo adukirisha atandatu twese twayobye nk'intama zizimiye twese twabaye intatane uwiteka mushyiraho gukiranirwa kwacu twese uwiteka agira ati amushyiraho gukiranirwa kwacu twese kuja kuri yesu nari ngiye kubibutsa ngo umuntu turi kuvuga ibi byose
ntago ari Yes. kwizera. Si James, si Moise, Yes. Yesu Kristo. Ifata ibyaha byacu byose. Subira muri gatandatu, usubiremo kandi. No, non ti twana imenye. Dukomeza gutekereza ko iwe yakubiswa ahubwo n'Imana. Kandi uko yari niko twari cyo. Uko yizeye yari cyo. Muri iki cyanditswe. Muri iki cyanditswe kugira ngo ucumve neza. Harimo ihishurirwa rikomeye. Soma gatandatu wumve ko wasomye neza. Twese twayobye nk'intama zizimye. Twese atabuze n'umwe. Twese. Twese. Abantu bose, bose. Twese. Twayobye nk'intama zizimye. Twese twabaye intatana. Uwiteka mushyiraho gukiranirwa kwacu. Twese. Karindwi. Marepi. Yararenganye ariko yicisha bugufi. Ya Sikonje bana sikonje bavuga kazi kuri murongo wa kane kuri murongo wa kane kuri murongo wa kane byonza ndireba nkabona yari mu murimo haruguru guhera kuri 53 nababwiye ni ishusho yagaragaye ari hagati y'abantu hagati y'abantu nta cubahiro yari afite hagati y'abantu nta gikundiro yarakunditse hagati y'abantu nta gisuzuguriro hagati y'abantu abantu baramwanze hagati y'abantu abantu bamwima amaso aho ni hagati y'abantu yewe ibyo ngibyo nzamvyita isura ye mu bantu ageze mu bantu uko bamufasha ariko nyuma yabo wagera ku murongo wa kane ukamubona arimo arakora akazi niko kuvuga ngo yazafata intimba zacu akazishiraho agafata imibabaro akazishira yagaragaye nk'umuntu uri mu kazi ufite ibintu hafi mbese Yesu yabikoreye hagati y'abantu bakabikorewe ehe ariko batabimenye ehe kandi no na bakabikorewe tibana tahura ko bizari gukora ari gukorera bo ico ga umuntu aza gitahura iyo wamaze gukura ababirebaga babantu bari hagati yabo ngo batekerezaga ko yakubiswe n'Imana kandi ikoreye intimba zacu kandi ni intimba zacu yikoreye ariko ngo bamurebe bakavuga ngo yakubiswe n'Imana ngo yacumiswe nayo ni nko gucibwa urubanza ishakiye gufata gahamwa n'icaha warangiza ugahamwa n'icyacu urupfu for example ufate gutyo warangiza undi muntu akakwitangira agapfa gwa rupfu rwe gupfa warangiza ukabibona ngaho ari undi muntu yabikoreye ariwe munyamafuti ko agiye mu mwanya wo gupfa mu kibi cyawe ntutahura agaciro k'icyo akoze ku buzima bwawe kugira ngo yemere gupfa urupfu we wari gupfa warangiza wabireba ugabona ntacu yakoze ahubwo iwe harimo niwe byari bibereye gupfa harimo ari ibintu bikomeye harimo ico Yesu arimo akora harimo Imana yakoze twebwe twari tumeze gute niho twasomye ku murongo wa gatandatu twese bose bagize gute akoze ibyaha ku murongo wa gatandatu twese twayobye nk'intama zizimiye twese twabaye ntatana twese twabaye ntatana Uwiteka amushiraho amushiraho cyangwa indi wari uvuze ngo se Imana yo yakoze iteka yafashe gukiranirwa kwacu kose niko bivuga gukiranirwa kwacu kose kuko intimba zacu nizo yikoreye imibabaro yacu niyo yacu mitiyo ariko ngo birangize Imana ifata gukiranirwa kwacu kose kuko twese twari twarazimye twatumiye intama zizimye afata gukiranirwa kwacu kose imushira arikorera ariko twe ntitwabibona baruka kuri karindwi yararenganye ariko yicisha bugufi ntiyabumbura akanwa ke amera nk'umwana w'intama icecekera imbere y'abayikemura ese kuri ya Yesu iyo aza nko kuvuga Yesu ga yamashiceka ese kuri ya Yesu aje kwisobanura kaba karabaye nawe gubaye nka mugabo wavuze gwese ngo yiruka ngo twari kuba abana ara mugabo yaratekereje iyo yiruka akagupfa
Iyo yiruka kare kare. Ure urebe urebe kuba kuri ku murongo wa mbere. Ugeza twari tugeze. Ngo zose bimaze kumuho. Aratuza arashica ari ikintu nababwiye. Mwa mamera nk'itambwiye ge. Ari ikintu nababwiye kare. Ndabwira ngo igitambo cha Yesu cyari kije kutwigisha ubuzima bwo guca bugufi. Urebe ku murongo wa karindwi ikintu kigarutse. Yararenganye. Ariko umuntu yabumbura akanwa narirongo mu yandi magambo ati yasabye kurenganurwa umuntu warenganye yararenganye yicisha bugufi mu yandi magambo yararenganye arabyemera ari umugabo wavuze simpani kuko yaravuze ngo iyo yasabye kwisobanura umuntu ashaca ari kumufata kubera ko ntacu yakoze ariko yamatuza kandi aturiza abo yari hagati muri bo batamenya ko izo ari ibi kumubaho byose komeza ari byago munani guhemurwa no gucirwaho iteka nibyo byamukujeho mu bigihe cye ninde witayeho ko yakuwe mu isi yabazima akaba yarakubitiwe ibicumuro by'ubwoko bwe bategetse ko ahambanwa n'abanyabyaha yari kumwe n'umutunzi mu rupfu rwe nubwo atagiraga urugomo kandi ntagira uburyarya mu kanwa ke ariko Uwiteka yashimye kumushenjagura yaramubabaje ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha azabona urubyaro muriro kanongere ngaruka inyuma hari akantu numvishe hari akantu gashamburiye ibitekerezo byanjye kwishe ku munani ara ku icyenda oya ku icumi reka bari nsoma ariko Uwiteka yashimye kumushenjagura yaramubabaje ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha ubwo ubugingo bwe kuvuga ngo komeza aho rugiye kugera azabona iki azabona ibituru ubwo ubugingo azabona urubyaro azarama ibyo Uwiteka ashaka bizasohozwa neza n'ukuboko kwe muri uku kwitamba nk'uko Imana yamugize hano niho sasa kazengereka yarimo amwereka icyo azabona ubwo ubuzima bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha ubwo ubuzima bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha azabona muri ubwo buzima kuba yitanze k'igitambo hazavamo urubyaro ariko yaratarahishurirwa ko urwo rubyaro ruzavuka muri iyo mibabaro iwe ni ukuvuga ngo bishobora kuba imana mu kubikora imana mu kubikora yabonaga thro muri uku kubabara kwe muri uku yamugize kuko biriya iratwereka ko ari Uwiteka yashimye kumushenjagura iramubabaza ariko ikavuga ngo muri uyu mubabaro uyu mwana wanje azava mu rubyaro cyane buriya abagore baza bajya ku bise umubabaro w'ibise umarwa no kubona uruhinja yabyaye ntazayibuka ko yababaye aya makuru niwe uyazi gusa ko yakwibuka ko yabonye gusa umwana nawe kubabara kwe yaza abona ababara ariko muri kwa kubabara muri kubabara akabona akuyemo kwizera umubabaro uzashira ariko icyo expectingaga muri uyu mubabaro na bya bindi twahereyeho yishyiraho intimba zacu yasuzuguwe n'abantu araceceka ati yavuga yarimo expecting avuga ngo nyuma nzakura mu rubyaro niho wari ugeze rero yari ari kubise byo kutubyara hazava mu rubyaro muri bibise uriya mubabaro wese reka tubivuge hepfo kuri 11 harabivuga ngo azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bwinshi bimwishimisha
bimuhaze umugaragu wanjye akira ukiranuka azatuma benshi baheshwa ukiranuka ibi turimo turabara twari twihereye haruguru hato gatoya noneho niho twari tugeze ngo azabona ibituruka ku murongo wakanga azabona urubyaro nico cambere azarama kabiri ibyo witeka ashaka kuzasohozwa ya bizasohozwa neza n'ukuboko kwe iby'Imana ibyo byose ni ibintu yatekerezaga bizava muri bya bisi aho niho rero twari tugeze ku murongo wa 11 azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bimwishimisha ubugingo bwe bwagize gute ubugingo bwe bwagize gute aho ndi bwababaye witanze ngo igitambo yitanze urumva aho ngaho hazavamo iki Uwiteka we Imana icyo yashatse icyo yashakaga icyo cyari cyamaze kuba noneho itangira kumwereka ko nyuma y'ubwo bubabare y'ubwo buribwe bizavuka ibizavamo umuntu ari kubise ariko noneho harimo haragaragara ikindi kintu kizava muri bya bise muri wa mubabare ibyo byingi niko kumubwira ngo umubabare ubise w'umane isura ya hagati y'abantu ndagikundira abantu ndiwa muhamaso asuzuritse noneho akazi yararimo ishiraho intimba zacu imibara yacu n'Imana ikamushiraho gukiranirwa kwacu ariko nyuma yaje muri kwa kubabara kwiwe Imana ikamuhereza mu rubyaro ibyo yenda gusohoza ngo akabona ko ari buzabe ukuboko kwe ariko kuzabisohoza ibyo Imana yagambiriye namara guca muri uwo mubabaro nibwo azabasha gusohoza ibyo Imana yagambiriye ubyumva iyo ibyo byose ni result from ni result ivuye muri kwa kwitamba igitamba ego noneho twari tugeze kuri 11 ni ibintu byinshi byari kuvamo ni ibintu byinshi byari kuvamo azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bwinshi umwishimishe ni muhazi wanjye kiranuka azatuma benshi baheshwa gukiranuka no kumenya kandi azishiraho kiranduka kwa nico gituma nzamugabanya umugabane n'abakomeye azagabana iminyago n'abanyamaboko kuko Yesu ubugingo bwe akageza kugupfa akababarana n'abagome ariko ubwe yishizeho ibyaha bya benshi kandi zasabira sabira abagome Mari peace. Hanyuma ari ikintu njya numva bakunda kuvuga ngo mu ijuru habaye inama. Inama yarateranye. Kabineti y'ijuru yarateranye ngo bashakashaka uwaza gucungura isi. Indirimbo njya numva baririmba ngo baravuga ngo mu bizima arabura ngo mu bamarayika arabura ahantu hose barahebura Yesu ga sinzi departement yari arimo mu ijuru kuko bashatse muri abo bantu bose bari bari departement zose z'ijuru arabura arabura Yesu yari ari ayo makuru bavuga amakuru arimo urabaza ukubitire mu byahishuwe ukira Yakobo yavuga kose ukira usoma ibyahishuwe impamvu yatumye Yohana arira nyuje mu byahishuwe kuko twaba tugiye gufatikanya ikindi kintu gikomeye cyane njye utarasoza papa kugira ngo uvuge ibyahishuwe njye ndabaza ikintu kimwe ikibazo ufite abantu benshi njye maze kumva abantu batatu nzi bavuze ngo iriya ndirimbo ni ikinyoma nta nama yabaye mu ijuru bose byanditse ndetse bakakubwira ibintu byinshi ejo bundi fata nsoma ibyahishuwe fata ririya jambo
ndetse ndibaza abantu bari mwo numvisha avuga ngo ndirimbo ni kinyoma n'umuntu arampa igisubizo arashishetse asa wewe wasomye irihe jambo iri bizashuka hari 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 yavuze ngo reka kwereka inacyo ariko ngo mbone yicaye kuri ya ntebe aho igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma kandi gifatanyishijwe ibimenyetso birindwi by'ubushishi mbona na marayika ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati ninde ukwiye kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije urumva ni ya nama iyo abantu bandika indirimbo ari ukuntu babyandika mu misigo n'abahimbyi abahimbyi bose bahimba ibintu mu bisigo ntahita atomora akazimiza ukuntu avuga ikintu gisobanuye ikintu tugize ngo tubleminge abaririmbyi ngo tubyite ngo se ngo byanditse hehe iwe mu guhishurirwa kuri iwe iwe yabonye mu ijuru habaye inama nk'uko nguko ubivuga iwe arabyita ko babaje ngo se ninde wabumbura iki gitabo urumva hari habajijwe abari mu ijuru umusizi umwanditsi ntabwo yahita avuga ngo byagenze nk'uko byanditswe hano muri bibiliya niko abasizi niko banditsi bajya bamera sinumva impamvu rero twebwe twahita tubureminga ngo indirimbo siyo nanjye turi kuganira kandi byabaye iki gitabo rero ntihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uw'ikuzimu ubasha kumbura icyo gitabo cyangwa ikirere nuko ndizwa cyane aha ni Yohana wavugaga nuko ndizwa cyane ko hatabonetse ukwiriye kumbura icyo gitabo habe no kukireba umwe muri ba bakuru arambwira ati wirira dore intare y'umuryango wa Yuda n'igisiki cya Dawidi yanesheje ngo abumbure igitabo amenye ibimenyetso birindwi bifatanyije na Yohana amen intare y'umuryango wa Yuda kuva uyu munsi none kambaza kandi kantu kamwe akantu kamwe dusoza kuri cumi na kabiri havuze ngo nicyo gituma nzamugabanya umugabane n'abakomeye azagabana iminyago n'abanyamaboko ese hano bari bashatse abakomeye cyangwa se abanyamaboko bari bashatse kuvuga ni bande bibiliya iyi bibiliya izigaragaza gukomera kwa Yesu Kristo nk'umuntu watsinze abandi bakomeye kuko mu rugamba rwe yirwanyaga nuko afite abo yarwanaga nabo kandi nabo bakomeye ariko akaboneka ari we munyembaraga hagati y'abanyembaraga hagati y'abanyembaraga niko njyewe nzi mbitekereza none bamuca ariko none se ubwiye gute birasa naho iki gitabo ari ikindi cyendaga kuzabumbura ni ukuvuga ngo hari ikindi gitabo gitandukanye na kiriya gikorwa cyo kuza kuducunga kuko iyo ukomeje niwe nk'abasoma mukomeze musome ibyo kujya hejuru ibice bitanu mukomeze musome imirongo ye kuko iyo ukomeza gusoma bisa naho iki gitabo ni kimwe noneho ngo icyamuhesheje kukimubwira ni uko ari we witangiye abantu ngo akabahindurira imana kuba abandi n'abatanzi mukomeze musomeho gatoya icyo gitabo ni ikihe kuri wowe ni ikindi ikihe kindi hagomba kuba hari ikindi tutari twamenya kitari kubafungura kitari kimwe cya mbere igikorwa cya mbere cyo yarakitangiye kuko Yesu wenyine ubwo yaravuze ngo ndatanga ubugingo bwanjye ku bushake bwanjye ntabwo nta muntu ubimara ariko noneho aha nabo hagomba kuba hari ikindi gikorwa kiri hagati aho ngaho aho wari uvuze ni ku murongo wa kangahe dukomeze dusobanure dukomeze aho twari tugeze ku murongo wa kane wa gatandatu
nuko mbona hagati ya yantebe na bya bizima bine no hagati ya babakuru umwana w'intama uhagaze usa n'uwatambwe afite amahembe arindwi n'amaso arindwi ariyo myuka irindwi y'Imana itumwa kujya mu isi yose araza kura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kwiyicaye kuri ya ntebe amaze kwenda icyo gitabo bya bizima bine na babakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama bafite inanga n'inzabya z'izahabu zuzuye imibavu ariyo masengesho y'abera nuko bararirimba indirimbo nshya bati ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanyije kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose ubacunguje amaraso yawe ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mwisi urumva ko hano barimo baravuga indirimbo baririmbye nshya irimo no irimo n'igikorwa yarangije rero kandi icyo gikorwa yarangije bigasa nk'aho ari cyo cyamuhesheje nicyo cyamuhesheje gukora kino kintu ni ukuvuga ngo bararirimbye wabuze ni wowe ukwiye kwenda ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumenya ibimenyetso bigifatanyije kuko watambwe uradi icyo gikorwa cyo gutanga cyararangiye cyo gutanga cyararangiye nangiye kuvuga ibintu ariko reka mbireke wivuge noneho wumve n'ijambo neza nuko bararirimba indirimbo shabati ni wowe ukwiriye kwenda iki gitabo no kumena ibimenyetso bifatanyije nkuko yatambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose Yesu hano haragaragara ko hari igikorwa already cyamaze kurangira n'ikindi cya kabiri ukujya wabivugaga none se baririmbishijwe n'uko yatanze ubugingo bwe baririmbishijwe n'uko afashe igitabo arakibumbura kuvuga ngo ni nko gukonfirima ngo n'ubundi nta wundi wari ukwiye kukibumbura utari wowe nimba warakoze kiriya cya mbere niki nacyo nta wundi ukwiriye ko icya mbere yarangije mu kuducungura iki kindi gitabo ni iki kindi ni iki Yohana yishu ni ukuvuga ngo hari igitabo kindi cyari mu kuboko kw'Imana icyo tumaze kumenya ko nuko mu ijuru hari igitabo kirahari kiri mu kuboko kw'Imana nta wundi ni ibindi ibyo ni ibindi muriro ibyo ni ibindi reka dusengere abantu oya babanza uvuga icyo wari kuvuga kadusengere abantu tutaza kujya muri byinshi kadusengera abantu niko kwiza ni ukuvuga ngo ikintu kimwe kizima kibaho nicyo nongeye kubaza Yesaya 53 habonekamo abantu bo mu buryo nka bubiri muri iki kinyejana cyacu habonekamo abantu bo mu buryo nka bubiri hari abantu bari mu byaha barapfuye bararembye bishwe nabyo batazi ko hari uwabapfiriye ke kubera iki kubera ko wa muco utanga ubuzima utanga ubugingo muri abarasira aho barasiye barakizwa bava mu mwijima bajya mu mucyo kuvuga ngo ngewe ndi muri icyo kiciro utandukanye na Moyise kubera iki mvuze ngo ndi muri icyo kiciro
navutse mu buzima bw'ubupagani kurira muri ubwo buzima nza kugendererwa n'uwo mucyo ungeraho ndakizwa ariko Moyize yaravutse asanga hari uwahishuriwe icyo gikorwa Yesu yakoze ku musara hari uwakiriwe uwo mucyo uwo mucyo uragenda uva kuri we ugera no ku rubyaro rw'abamukomokaho siko kuko ari igihe ushobora kubisobanura gutyo undi muntu akabyumva hanyuma undi muntu utabyumvishe akavuga ngo se agakiza ni wowe wakije cyangwa hakije uwakuzaye oya Nuhunga agakiza. Ahubwo ngo nuko twebwe njyewe nagiriwe amahirwe. Sibyo? Nakijwe ku bwanjye. Ukumenya umwami w'umukiza. Ariko hari abandi nabibonanye. Amahirwe wagize nuko wumvisha ubutumwa bwiza bitakugoye. Icyo nicyo nendaga kuvuga. Ni ukuvuga ngo wakiriye ubutumwa bwiza bitakugoye. Perché? Gitangaza uyu munsi turi kuvuga Bibiliya n'amateka yabayeho Yesaya yarabihanuye bigeraho biba ibi Yesaya yahanuye byara n'ubuhanuzi bwasohoye Yesaya yagiraga kamera itandukanye n'umuntu umwe siko bimeze pa ibi kamera ya Yesaya yari itandukanye n'iyatuza ni kilema test v kamera yiwe yari yatandukanye kamera ya Yesaya taturya yari kamera gusa kandi igitangaza Yesaya yarahanuye ngo amare kwerekwa neza yerekwa Yesu Yesu ubuhanuzi ubuhanuzi twadusoma uyu munsi bwarwaruzuye mu mare kuzura guzurira muri aba bameze bake two turabisoma nk'inkuru yabayeho k'abantu batigeze bagira gute bemera ibyo ibyari byarahanuwe hanyuma noneho ubu nyine hari n'abandi ba n'ubwo buhanuzi bwarahanuwe babonye ko bwasohoye Yesu arafa arazuka kandi ari ayobewe gukorera n'uyu munsi batarizera umwami Yesu ibyahanuwe na Yesaya byageze aho biba bimare kuba ariko uyu munsi bakaba batari kwizera umwami Yesu hari abatarabimenya habe n'ubu nyine hari abantu kwerekwa kwa Yesaya bikibereye ingumi kadusengera bikiyobeye abantu benshi bambisha ko ariko dusengera aho dusanyika gusa dusengera abo bantu bataramenya ko hari uwahanuwe kera abantu bataramenya ko umwaka w'imbabazi batazi muri bo harimo uwo batazi kuvuga ngo yaraje abarimu ariko ntibazi ko abarimu tuzoje nabwo baracyamureba kuko kusumira no kuvuga ngo nibyo abintu twavuga ngo Yesu hari ya Yesaya yamwereswe hagati mu bantu atarafite ishuri yo kwifuzwa hari umuntu ushobora gukizwa bakabona ko yataye ubwenge yabuze ubwenge akabona ko atari umuntu kugira mu bagabo ngo bakamufata nk'ikindi kintu kandi yamaze kumenya ukuri yarakijijwe kubera ko yakijijwe gusa yakira Yesu ko hagati mu badakijijwe si umuntu ni ikindi kintu siko ubu nyine mu buzima bumwe bw'abantu bamwe n'abandi ugasanga umuntu yarakijijwe kubera ko akijijwe hagati ya benshi badakijijwe hari ukundi bazamufata siko bimeze na Yesu ibyamubayeho Yesaya abyerekwa yabonaga biri kubera hagati mu bantu kandi biri gukorerwaho ariko ntibamenya ko ari we ahubwo batekereza ko iwe yakubiswe n'Imana mu kandi agacumetwa nayo tuzoje gusura arare cyane bire ngo bagize ishuri ryo kurira indirimbo ivuga ngo muri mwe harimo umutazi reka dusenge dusoze sengera abantu bataramenya Imana batarakizwa bagifite ibikorwa by'umwijima bafite ibibi babamo Umwami Yesu imbaraga z'Imana zibagenderere nabo bamenye ukuri bakizwe bave mu buzima bw'ububata
age mu buzima ejo uwacu yakoreye ibintu bikomeye cyane cyane twavuze isezerano rusha isezerano rya kera uzi uzibuka uriye uri kuri kamera uriya gane nate uyu tumubone yasonye kuva tumubone yicaye hari yasonye kuva yaba konfirima isezerano rya kera icarifu ariko la kite sani za veri ya garde variere no no ai asandi ko tunezere umwami Yesu reka dusenge dusengera abantu bose batarizera umwami Yesu bazizera Yesu kuri amahoro ariho kuri n'ubundi buzima tuzakura turaguhimbaje mana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo tukavuye kumenya umwami Yesu wowe washimye ko turaguhamagaye dupfuye turakwinginze tutariho tugutunye mu mitima twazimiye kwari yongiyo mu bubata bw'ibyaha imbabazi zawe kwari yongiyo umwijima w'icuraburindi zigenda ubona ko turi abagaciro mu maso yawe ubona ko nta kundi twavayo n'ubu abantu ni barakamera ubona ko nta kundi twahindura muri bo harimo uwo batazi ubona ko nta kundi twava mu mwijima badashaka kwemera badashaka kwizera ubona ko nta kundi twogendera mu nzira igororotse uravuga ngo reka ntange ikiguzi kuri bariya abantu kugira ngo mbacungure kugira ngo mbahindure kugira ngo mbazane biyegereze mbashire iruhande rwanjye mbashire mu rugo iwanjye uravuga ngo reka ntange ugendagende mu mitima batarakwisa umwana mu mitima batarakwemera abantu bagihishwe kumenya ukuri bibiri ijambo rya ravuga ngo abantu ntibazarimbwa n'ibyaha ntibazarimbwa n'ibyaha ntibazarimbwa na satani ntibazarimbwa ijambo ryawe ndatubwira ngo uyu muntu ari muri Kristo Yesu ngo abahindutse cyare mwigisha none mana ngo ibyakera biba bishize umenyekanisha izina ryawe nkuko wabikoze kera nibutsaho wankuye mana tukakwizera n'abandi batarakwemera ngo bakwizere wamenye ko waramupfiriye bababariwe mana bapfiriwe ibyaha bababariwe uriya waramupfiriye agakiza gatahe mu mitima yawe uriya ukibyuka agakiza gatahe mu buzima bwawe agatekereza ko agomba kubaho ubuzima bw'uburaya kugira ngo abe izina rya Kristo w'i Nazareti imbaraga z'Imana turashambura ayo mapepo mu izina rya Yesu Savira Portugal uriya utekereza kwiba kugira ngo abeho abo bazimu turabashamburiye mu izina rya Yesu uriya wisegura utubido tw'isumo akagambirira ikibi akagira ishari mu mutima wiwe akaribika akabiba imbuto y'urwango mu buzima bwiwe agatekereza kuvutsa mu mugenzi we amaraso nyamara ntaki dushambura ibitekerezo byose bipfuye mu izina rya Kristo w'i Nazareti abo bantu baswe n'ibikorwa by'umwijima n'imbaraga z'imyuka mibi n'imbaraga z'abadayimoni n'imbaraga za Satani Yesu umuco wawe n'ubwira ibyo bitekerezo muri aka kanya tubifashe mbiri turabifashe tubigomororeye Kristo kubera ko muba yacunguye nabo barimo abatarabona kwishima biva mu gakiza gakomeye natwe waradupfiriye himbazwa mana natwe waradupfiriye natwe twarabugupfa twari kure cyane ariko ngo twigijwe hafi wadukunze nta kiguzi izina rya Kristo w'i Nazareti warabikoze kubwo umuntu izina rya Kristo w'i Nazareti turagushimiye cyane ma uho umugisha abantu bose bakoze gikomeye cyane bazakubwira kino kiganiro cyari cyane ngo Yesu yakoze agikorera gabo bakumva kubabaro wa Yesu tambo waka ari wa Roma ya saye gani ngo Yesu ngo ni yabungu yakanwa n'umunsi n'umwe ngo yisobanure mana ngo aracecekara babara ngo byose yabikorera gatwenge kas vide vina zeri ya garde hare mer de vina otapa shandu mayaka po de vina za ushambuli ayo mapepo ma garden za la pas umbaraga zumuka we urakoze kugira neza bazima kudufasha umbaraga zumuka kugira ngo abantu bose mana abantu bakamushirwe hehe utumwe bwa bugenda genda kwisi utanga imbaraga zivuga utumwa utanga imbaraga mu bavuga utumwa utanga ishurwa mu bavuga utumwa bagende babwiriza ubutumwa kwisi hose kugira ngo abantu bose bizere Yesu kugira ngo abantu bose bakizwe kugira ngo abantu bose bemere kugira ngo abantu bose babone inzira nyayo ya bugufi yuzuye imbaraga n'urukundo rwa Yesu Kristo abantu bose bizere umwami Yesu
urakoze data, urakoze gitari gikomeye. Ikiganiro umuntu wese akizageraho atarakizwa azakizwa n'izi mbaraga z'ijambo ryawe. Ba Kristo dusenze twizeye. Ah. Shalom.